tubashimiye ko murimo kutwumva. Iyo uhagaze rwagati mu mujyi wa Kigali, ahantu hakunze kunyura abantu benshi, ukareba urujya n'uruza rw'abantu, bamwe bagenda abandi baza, nta uvugisha undi kandi nta ugongana n'undi, nibwo ubona neza ko abantu turi inyamaswa zize ubwenge kandi zaremewe kubana. Ndabasuhuje, nitwa Ismail Mwanafunzi. Mu mwaka w'2050, 68% % by'abatuye isi bazaba batuye mu mijyi iriho uyu munsi cyangwa sindi itaravuka. Tuba i Kigali, turi 1,746,000 twenyine, ariko hari aho duhurira ukabona turabyigana, cyangwa se wareba uko dutuye ukabona ko turi benshi koko. Ngaho tekereza umujyi nka New York, tuwe na roho 1,800,000. Ubaza aba bantu ugashingira no ku bandi bahatuye mu myaka yashize, bibarwa ko mu myaka 100 ishize buri minota 4 n'amasegonda 30 havukaga uruhinja muri New York. Aba bana bavukiye mu mujyi umeze ute? Bavuga ko umujyi wa New York ariwo gipimo cy'iterambere umuntu yagezeho kuva tuje ku isi. Uramutse ushatse guha urugero ikinyabuzima kitari icya hano ku isi, ugashaka kucyereka ibyo umuntu yagezeho mu iterambere kuva yaza ku isi, byaba byiza ukijyanye New York. Hari abantu badatinya kuvuga ko uyu mujyi ari wo murwa mukuru w'isi. Ni iki mu by'ukuri kigira New York? New York, reka tubivugeho. Nzi abantu baherutse kuroko ku rupfu n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kubera ko bagize amahitamo meza. Ni abantu bagize umugisha bamenya ivuriro Everlife. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, nivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, n'abahanga pe. Aba ni abantu ubaza ikintu cyiza giheruka kubabaho bakakubwira ko ari ukumenya ivuriro Everlife. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Everlife ndarigana, baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyanayo n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension. Ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Ni ivuriro rivura indwara zitandukanye hakoreshejwe imiti y'ibimera itunganijwe neza mu buryo bw'ibinini, ibisukika cyangwa likide, ndetse no mu buryo bw'ifu poudre. Aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Everlife, aba docteur baho bayikugezaho kubera ko bakorana na DHL igeze ubutumwa hariho hose ku isi. Indwara z'imyororokere zirimo izitera kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asma, diabete n'izindi, banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Everlife ikorera Nyabugogo, bahamagare cyangwa ubandikire. Icyo Everlife ikora ni ugutanga icyizere cy'ubuzima. Buri mwaka mu kwezi kwa cyenda, abategetsi b'isi bahurira i New York ku cyicaro gikuru cy'umuryango w'abibumbye mu nteko rusange ya Loni. Biba bisa naho bagiye ku murwa mukuru w'isi kuhaganirira ibibazo byugarije isi. Ubuzima bw'uyu mujyi bushingiye kuri kimwe mu birwa byawo cyitwa Manhattan. Ni ikirwa gisa n'igiteretse hagati y'inyanja ya Atlantique n'ubutaka bwa Amerika. Bibarwa ko nibura 50% by'ibintu byose byinjira cyangwa se byinjiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byanyuze Manhattan. Iki cyambu niyo marembo y'iki gihugu cy'igihangange. Ibyo mvuze byinjira muri Amerika binyuze muri Manhattan birimo ibicuruzwa ndetse n'abantu. Imiturirwa ikabakaba ku bicu nicyo kintu cyabonwe n'abimukira benshi binjiye muri New York kuva isi yakwitwa isi. Aho ni mu binyejana byabanjirije icya 14. Bakigera kuri ubwo butaka, bose bahindutse abaturage b'igihugu kimwe munsi y'Imana imwe. Uyu ni wo mujyi utuyemo abantu benshi kandi bafite inkomoko n'amoko atandukanye menshi ku isi yose. Muri uyu mujyi havugirwamo indimi zirenga 170. Ugenda rwagati muri New York, nta gitangaza kirimo guhura n'umuntu urimo kuvuga ikinyarwanda, kandi ibyo nta ubyibazaho ikibazo na kimwe. Uwo mwahura wese muri uyu mujyi ukamubaza aho akomoka, yakubwira igihugu cyangwa se akarere katari aka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abantu bakuze bavuga ko mu mwaka w'1926 ikirwa cyose cya Manhattan cyaguzwe n'Umuholandi wakiguze n'itsinda ry'Abanyamerika kavukire, abaha amadolari 28. Aya madolari yo mu 1926 uyavunje mu gaciro k'idolari ry'uyu munsi, wabona ko ari trillion nyinshi cyane z'amadolari. Muri uyu mujyi buri kintu kiragurwa, buri kintu kiragurishwa, kandi buri kintu kirashoboka.
wumvise ubwoko bw'ibiryo abantu barya muri restaurant zo muri New York, uhita wumva ko nibiryo byaho bifite ubwene gihugu butandukanye. Belgian waffles, French toast, English muffins. Ibiryo nabyo ubwabyo byumvikana nk'ibyimukira. Mu muhanda uyu mugi uzwi cyane kuri taxi z'umuhondo, nazo zabaye nk'ikirango cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu masaha ya mu gitondo mu mihanda ya Manhattan haba hari uruvunganzoka rw'abantu basa naho bavuye ahantu hamwe. Watekereza ko hari ahantu bari babafungiye none bakaba babarekuriye icyarimwe, ariko niko bihora, kandi aba bantu ntabwo babaziranye, nta na gahunda bafitanye. Gare nini ya gari ya moshi muri uyu mujyi wa New York yitwa Gare de Grand Central Terminal, yubatswe n'umuryango w'abaherwe bo muri Amerika bitwa aba Vanderbilt. Buri munsi iyi gare inyurwamo n'abantu 170,000. Aba ni abaturage bose b'akarere ka Nyagatare. Kureba uruvunganzoka rw'abantu buri wese ajya mu cyerekezo cye, basa n'ababyigana kandi nta ugongana n'undi, nicyo gisobanuro cy'umujyi. Ubuzima bwo mu mujyi ni amahirwe ku bantu yo kubaho begeranye batyo, kandi buri wese akamenya ibye nta ugongana n'undi. Mu buzima bwose buri muturage wa New York ajugunya imyanda cyangwa se ibishingwe bikubye ibiro bye inshuro 600. Buri cyumweru nibura buri muturage w'uyu mujyi ajugunya ibiro 11 by'ibishingwe. Hamwe n'abantu 800,200, ibi ni ibishingwe byinshi cyane. Mu buyobozi bw'umujyi harimo ishami rishinzwe isuku, New York Sanitation Department. Aba nibo bashinzwe gusukura umujyi. Ni akazi kagoye. Bamwe mu bantu bakora ibyaha hari ubwo inkiko zibakatira gukora aka kazi ko gusukura New York mu gihe runaka. Ni mu mirimo nsimbura gifungo aho bakorana n'abashinzwe gusukura nk'umwuga. Aba nibo bazenguruka quartiers zitandukanye z'umujyi mu makamyo, bagenda batoragura amasashe yuzuye imyanda abaturage baba barunze ku mihanda. Buri munsi batwara toni 50,000 z'imyanda. Ibyinshi muri ibi bishingwe bijyanwa mu yindi leta yegeranye na New York yitwa New Jersey. Bakabisya ubundi bakabipakira gari ya moshi ikabijyana mu birometero 486 bakajya kubihamba muri site ya Rutura iri muri leta ya Virginia. New York ni umujyi wa gatatu ku isi mu kugira imiturirwa ikabakaba ku bicu myinshi. Amashusho agaragaza uyu mujyi yafashwe n'indege cyangwa se drone agaragaza uyu mujyi umeze nk'ishyamba ry'imiturirwa. Ibirebana no kubaka imiturirwa ikabakaba ku bicu ni ikintu cya kera muri uyu mujyi. Umwe mu miturirwa ikabakaba ku bicu yubatswe mbere muri Manhattan ni uwitwa Woolworth Building, umuturirwa wubatswe na Frank W. Woolworth. Ibikorwa byose byo kubaka uyu muturirwa yabyishyuye mu mafaranga mu ntoki ashaka kuba inzu ya mbere ndende ku isi yose. Hari mu mwaka w'1913 zari $16,000,000 z'amadolari ya Amerika. Ni amafaranga ataragiraga ingano mu 1913. Iyi nzu ipima metero 214. Kigali City Tower ipima metero 90. Ubwo ni ugufata Kigali City Tower hejuru yayo ukagerekaho indi Kigali City Tower imwe hafi n'igice. Uyu muturirwa ni umwe mu bikorwa bigaragaza ko muri kamere ya muntu harimo kwihorera no kwiyemera. Frank W. Woolworth yubaka iyi nzu yashakaga mbere na mbere kwizasumba inyubako yakorerwagamo na sosiyete y'ubwishingizi yo muri uwo mujyi, kubera ko iyo sosiyete yari yaranze kumuguriza amafaranga. Aha yaboneye nawe yumvise ikintu cya mbere cyo kuyakoresha ari ukubaka umuturirwa usumba uwabanze kumuguriza. Uburyo inzu yubatsemo bwose bwatewe n'uko nyirayo yashakaga ko abantu bamumenya bakanamenya ko iyo nzu ari iye. Ibi bifitanye isano no kubaka inzu nini ukayandikaho amazina yawe, Runaka House. Uyu munsi abantu bagirwa inama yo kubaka imiturirwa kubera ko ubutaka bwabaye buke. Muri icyo gihe bubakaga ama etage cyangwa se imiturirwa myinshi kugira ngo bagaragaze ko ari abakire. Mu 1929 abubatsi babiri William Van Allen ndetse na H. Craig Severance bisanze mu ihangana rikomeye ryo kureba uzubaka umuturirwa usumba indi yose ku isi. Uko buri umwe muri bo yashyiraga hanze imbata y'inzu agiye kubaka, undi yahitaga asohora isumba iyo ngiyo. Barahanganye bigera aho bubaka imiturirwa ya mbere miremire ku isi. Uyu munsi uyu mujyi wa New York ufite imiturirwa 4,493 ikabakaba ku bicu. Mu myaka ya kera umuturirwa batangiraga kuwita kuko bakaba ibicu iyo wabaga ugizwe n'inzu ziri hagati y'icumi na 20 zigerekeranye. Uko iterambere ry'ubwubatsi ryagiye ritera imbere, iyi nyito yaraguwe
maze byemezwa ko umuturirwa ubukabakaba kubicu yufite guhera kuri metero 150 kuzamura. Iyi miturirwa yo muri New York imeze nk'ishyamba, kuyireba byonyine bituma wibaza ibibazo nka izi nzu nizande zikorerwamo ibiki nabande. Imiji nicyo kirango cy'iterambere mu mibereho yose ya muntu, niyo cyicaro gikuru cy'ubutegetsi bw'isi, kandi ubumenyi bwose butuma isi yikaraga buri mu miji nka New York. New York niho murwa mukuru w'isi w'ubutegetsi, itangazamakuru, umuco n'ubukungu. Mu magambo make, New York ni umurwa mukuru w'isi. Ikintu cyose kibaye kuri New York kiramenyekana ku isi yose kandi kitugiraho ingaruka. Mu magambo make, iyo imvura iguye New York twese turatoha. Uyu mujyi utuwe n'abantu 8,000,000. Miliyoni imwe muri bo ni abantu batunze nibura 1,000,000 y'amadolari. Umuhanda witwa Wall Street muri Manhattan umaze imyaka irenga 200, ariho hantu umutima w'ubukungu bw'isi uterera. Isoko ry'imari n'imigabane, amabanki ndetse n'ibigo by'imari bikomeye ku isi naha bikorera. Abashoramari n'abacuruzi buzuye muri quartier nk'inzuki ku gishashara. Aba bahora bavumbura uburyo bushya bwo gukora amafaranga. Ushatse wavuga ko Wall Street ari amavuta atuma ubukungu bw'isi bwikaraga. Ibi bituma kuba hano bitoroha. Mu 2010 amafaranga byagusabaga ngo ube muri Manhattan yari akubye inshuro 148 amafaranga bigusaba ngo ube ahandi hari hose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kugira inzu hano ni amadolari 1,371 kuri santimetero kare 30. Iyi ngiyi ubanza ariyo mpamvu umwe mu baturage batanu ba New York abafite umutwaro w'umwenda yananiwe kwishyura muri banki. Uyu mujyi wabanje kwitwa New Amsterdam mu kinyejana cya 15, ubwo uyu mujyi wari utuwe n'abaholandi gusa. Manhattan yabaye umujyi w'ubukungu n'ishoramari kubera ko wisanze ku cyambu. Wall Street yiswe Wall Street kubera ko muri icyo gihe cy'abaholandi kuri uwo muhanda hari hubatse igikuta kinini gishinzwe kurinda abo baholandi bahabaga. Aka gace kari karubatswe n'ikigo cy'ubucuruzi mpuzamahanga cyitwa Dutch India Company. Nicyo kigo cya mbere ku isi cyabaye kinini gipima miliyoni nyinshi z'amadolari. Agaciro cyari gifite icyo gihe mu gaciro k'uyu munsi ni trillion 7. Izi ni miliyari 2,700 z'amadolari. Ni inshuro zirenga 2 z'agaciro ka Apple, Amazon na Microsoft byose byiteranije. Abaholandi nibo batekereje ku bwinshi bw'abantu baturuka mu bice bitandukanye by'isi kandi bakora ibikorwa bitandukanye ari bwo buryo bwonyine bwo gutera imbere. Mu 1648 roho zirenga 700 zabaga muri Manhattan ahari hakoronijwe n'abaholandi. Aba bantu 700 bari bafite amadini 13 bavuga indimi 18. Ibyo kugira abantu benshi baturuka ahantu hatandukanye ku isi kuri New York ntabwo ari byejo bundi. Iyo ushaka gukorera amafaranga nk'igihugu cyangwa se umujyi uhikaza abantu benshi. Uyu munsi ubucuruzi niyo mana ya Manhattan. Nta kintu kihutisha kuba ku mujyi nk'iyobokamana ry'amafaranga. Buri gihe iyo igihugu cyangwa se umujyi uteye imbere ukurura abantu benshi nabo bagakurura ubundi bukungu bw'inyongera. Kuva mu 1785 kugera mu 1780 byasaga naho New York wari wo murwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mujyi wari utuwe n'abantu 340,000. Ejo bundi mu 1997 bari bamaze kuba 3,400,000. Ubukungu n'ubuhangange bw'uyu mujyi byubakiye ku bwimukira. Uyu munsi abaturage 3,200,000 batuye muri New York n'abimukira. Aba nibo nyiri 50% by'ibikorwa by'ubucuruzi bwose bwo muri uyu mujyi. Bashyira 2,228,000,000 z'amadolari mu musaruro mbumbe wa New York. New York isa naho ari isi nto kubera ko buri muco wa buri gihugu kuri iyi si ushobora guhagararirwa muri uyu mujyi. Buri rurimi ruri ku isi hari umuntu uruvugira muri New York. Uyu mujyi umeze nk'indorerwamo iri mu idirishya. Ufasha abawutuye kwireba ariko banareba ibiri hanze. Bigaragaza nk'abantu batanga amahirwe y'imibereho kubimukira bose. Bavuga ko uramutse ushoboye kubaka ubuzima muri New York washobora no kubwubaka hariho hose ku isi. Babara ko umuntu wese muzima utari umunebwe ugeze New York akahatura akahagera nta kintu na kimwe atunze agahera ku busa. Mu myaka 10 abageze ku rwego rwo kuba ari umuturage ufite amikoro yo hagati muri Amerika. Mu myaka y'1900 bimwe mu bice by'uyu mujyi byari byo bice birimo ubucucike bw'abantu kuruta ahandi hose ku isi. Ubutegetsi muri uyu mujyi bwafashe icyemezo cyo gutegeka abantu bose gutangira kubaka bajya hejuru.
mu mwaka w'1931 mu gihe cy'ihananuka ry'ubukungu ku isi. Nibwo muri uyu mujyi hubatswe inzu nyinshi zikabakaba ku bicu. Muri uwo mwaka hubatswe imiturirwa ikabakaba ku bicu 32, harimo n'imwe ifite metero 381 n'imwe z'uburebure, Empire State Building. Iyi ngiyi yamaze imyaka 40 yose ariyo nzu ndende gusumba izindi zose ku isi. New York ni ishyamba ry'imiturirwa nk'uko abayubatse babitekereje mu ntangiro. Ariko mu 1960 ubuyobozi bwatekereje ko ari byiza gushaka uburyo banatera ibiti kugira ngo abantu batazahera umwuka. Dr. Kate Asher n'umwanditsi wanditse igitabo cyitwa Anatomy of a City. Many people in New York live on top of each other. We don't have the luxury of the suburbs of, you know. Avuga ko muri New York abantu babaho bagerekeranye. Kubera ubwinshi bwabo ntabwo bafite amahirwe yo kugira ubusitani nk'abantu batuye batandukanye. Iyi niyo mpamvu uyu mujyi watekereje ko ari byiza gukora ubusitani bunini, aho abantu bazajya bajya gutemberera bakicara munsi y'ibiti, bakagenda ku magare n'ibindi. Icyo ni ikintu cy'ingirakamaro cyane. Uyu mujyi ufite ubusitani nk'ubu 600. Bagiye babwubaka hafi y'ahantu hari imiturirwa myinshi ituyemo abantu basa n'abagerekeranye, hagamijwe ko nibura abo bantu nabo rimwe na rimwe bajya babona ibiti n'ibindi bimera. Uyu mujyi ariko wanubatse ubundi busitani bwa rutura bunazwi ku isi yose bwiswe Central Park. Ubusitani bupima kilometero 3 buri rwagati mu miturirwa miremire icucitse imeze nk'ishyamba. Abantu 42 million buri mwaka bajya gusura ubu busitani bwa Central Park. Ubusitani buruta ibihugu bito nka Monaco. Ubusitani burimo intebe 900 z'imbaho abantu bicaraho. Ubu busitani bugira uruhare rukomeye mu gutuma uyu mujyi ushobora guturwamo n'abantu. Ni umujyi wubatse ku buryo iyo ukoze urugendo rw'iminota 15 n'amaguru, agace k'umujyi waba utuyemo kose uba ugeze ahantu ushobora kubona 80% by'ibyo umuntu akenera ngo abeho. Uba ugeze ahantu hari ishuri abana bawe bakwigamo, hari isoko wahahiramo, hari inzu zita ku bageze mu zabukuru, hari resitora. Iki ni cyo gisobanuro cya nyacyo cyo kuba mu mujyi. Mu birebana no kubaka ubusitani cyangwa se parke, uyu mujyi wagiye kure ukora ibitarakozwe n'indi mijyi ikomeye yo ku isi. Mu 2009 ubuyobozi bw'umujyi wa New York bwubatse parke cyangwa se ubusitani bwo mu kirere. Ntabwo ari bimwe byo kubaka ka jardin gato ku gisenge cy'inzu, oya, ni ubusitani bunini bupima kilometero 3 babwise Highline Park. Buri mwaka abantu 1,408,000 bajya gusura iyi parike iri mu kirere. Uhagarara mu ishyamba riri hejuru y'inzu ureba hasi mu mihanda. Abatuye uyu mujyi iyo bagiye gutembera cyangwa se kumara umwanya runaka muri ubu busitani bwose baba bagira ngo baruhuke ibi ngibi. Uyu ushobora kuba ari wo mujyi ujya ubamo urusaku ndetse n'umubyigano w'ibinyabiziga byinshi kurusha ahandi hose ku isi. Imihanda y'ibirometero 32,000 ni ihuza ibice bitandukanye bya New York. Uyu mujyi urimo amasangano y'imihanda 40,000, urimo parkmetre 14,000. Ibi ni bya byuma bashyiramo amafaranga iyo bashaka kwishyura parking. Urimo feu de signalisation cyangwa se bimwe twita feu rouge 11,400, ukabamo ibyapa byo ku mihanda birenga 1,000,000. Uyu ni umurwa mukuru w'isi, umurwa mukuru w'umubyigano w'ibinyabiziga. Iki ni ikintu ubuyobozi bw'uyu mujyi burimo gukemura bukoresheje ibyo bita umusoro w'umubyigano cyangwa se congestion tax, umusoro w'ambuteyaje. Kuva mu 2021 imihanda imwe n'imwe yo muri 5 yahozemo umubyigano w'imodoka, uyu munsi iyo unyuze muri uwo muhanda wishyura amadolari ari hagati ya 12 na 18. Police yubatse ikoranabuhanga rifotora plaque y'imodoka yose ihanyuze ku buryo yishyura ayo madolari. Ibi ni byo bita peyaje, kandi byagabanije imodoka zanyuraga muri iyo mihanda mu masaha yose. Ahantu abantu bagendaga ibirometero 11 bagakoresha isaha, bisigaye ari ibirometero 4 mu isaha. Mu guhangana n'umubyigano w'abantu n'ibinyabiziga muri New York kandi, hari abantu benshi batekereje ko uyu mujyi ukwiye kugabanyiriza aba bantu n'ibi binyabiziga munsi y'ubutaka. N'ibindi bihugu biteye imbere, New York nayo ifite metro zinyura munsi y'ubutaka. Kubera ubwinshi bw'abantu, mu myaka 30 ishize subway cyangwa se metro za New York zubakiwe izindi station 3. Kubera ko munsi y'ubutaka aho bategereza metro naho hari hatangiye kuza umubyigano ukomeye cyane. Uyu munsi uyu mujyi ufite imihanda yo munsi y'ubutaka y'ibirometero 416, ufite station cyangwa se aho metro zihagarara 472. Metro zo muri New York zitwara abantu 1,600,000,000 na 680,000 buri mwaka.
New York ntabwo yari kuba New York yitagira uburyo bwo gutwara abantu bunyuze munsi y'ubutaka. Tukivuga ibirebana no gutumanaho kw'abantu, tukivuga kandi ibirebana no munsi y'ubutaka, izi gari ya moshi cyangwa se za metro ntabwo arizo zonyine zinyura munsi y'ubutaka bwa New York. Munsi y'ubutaka bw'uyu mujyi ndetse no hejuru yawo hanyura miliyoni nyinshi z'insinga zaba izitumanaho n'iz'amashanyarazi. Insinga zinyura munsi y'ubutaka bwa New York ushatse wazigereranya n'amakaroni atetse kubera uburyo zegeranye kandi zinyuranyuranamo. Abantu ntabwo bashobora kumenya ko izo nsinga zibanyura munsi y'ibirenge. Zimwe muri zo n'izitumanaho, izindi n'iz'amashanyarazi. Zimwe zica munsi y'imihanda, izindi ziri hasi kure munsi y'ubutaka kure cyane. Utekereza ko munsi y'ubutaka bw'i Kigali hanyura insinga zingana iki? Muri New York hari insinga zipima ibirometero 180. Izi ni izitumanaho ryaba irya telefone n'irya internet zonyine. Intera yo kuva ku isi ujya ku kwezi ni ibirometero 384. Ubwo bivuze ko insinga z'itumanaho muri New York zireshya na kimwe cya kane cy'urugendo rwo kuva ku isi ujya ku kwezi. Munsi y'uyu mujyi kandi hanyuramo ibirometero 112 by'amatiyo atwara amazi yakoreshejwe. Aya mazi yakoreshejwe hanyura hamwe n'umwanda wo mu misarani. Uyu munsi uramutse wubatse umujyi, watandukanya aya mazi ameza yakoreshejwe ukayatandukanya n'umwanda wo mu musarani. Ariko ubwo uyu mujyi wubakwaga, ibingibi ntabwo byakorwaga. Ingaruka z'ibingibi uzitekereze nko mu gihe cy'imyuzure cyangwa se igihe imvura yaguye ari nyinshi, amazi yakoreshejwe amwe agatembanwa n'ay'imvura yaguye yose akajya mu migezi. Uyu munsi uyu mujyi urimo urashora miliyoni nyinshi z'amadolari ngo bakosore ibi. Hari inkuru nyinshi zagiye zivugwa kuri uyu mujyi ko bimwe mu bidendezi byirohamo amazi yakoreshejwe muri New York bibamo inyamaswa nini kandi z'inkazi nka za alligator. Izi ni inyamaswa zimeze nk'ingona. Gusa inyamaswa ufite amahirwe yo guhura nayo cyane muri New York by'umwihariko hafi y'aho amazi yakoreshejwe anyura, ubwo ni hafi ya za ruhurura, n'imbeba. Mu bice bitandukanye by'uyu mujyi abapangayi banga kuba mu nzu zo hasi kubera ko zibamo imbeba zitagira ingano. Birumvikana imbeba ni ibinyabuzima bikunda aho bikura ibyo kurya, cyane cyane iby'umwanda. Nta nubwo zikunda urumuri, nta hantu heza zifiteho kuba nko hafi ya za ruhurura n'ahandi zabona ibindi binyabuzima byo kurya. Habarwa imbeba miliyoni 10 muri New York. Byemezwa ko izi nkegesi zamaze guhinduka ikibazo kibangamiye ubuzima bw'Abanyamerika. Intwaro ya vuba igezweho yo gutemba imbeba ni ikoranabuhanga. Ubu hakorwa ibyuma bifite ikoranabuhanga rishobora guhunahuna rikamenya niba hafi aho ngaho hari imbeba, ubundi rikazitsemba rikazimaraho. Gusa ibi ntabwo bitanga icyizere cyo kuzimaraho burundu. Ingamba zo gufata ku bategeka uyu mujyi ni ugukaza isuku. Kare twigeze kuvuga ku birebana n'ikibazo cy'ibishingwe. Birasa naho icyita rusange mu mijyi minini yose yo ku isi ari ibishingwe ndetse n'uburyo bwo kubicunga. Ahantu hose ku isi hari ikibazo cy'ibishingwe, ariko umurwa mukuru w'isi mu birebana n'ibishingwe witwa New York. Bavuga ko kubera ingano y'ibishingwe muri uyu mujyi, umuntu ndetse n'imashini batsindwa na mbere yo gutangira gusukura umujyi. Kandi buri masaha 28 izindi toni 50,000 z'ibishingwe ziba zageze ku nkengero z'imihanda. Ibikorwa remezo bya mbere bibi New York ifite ni ibirebana no kubungabunga imyanda. Toni 50,000 buri munsi. Buri cyumweru buri muturage wa New York asohoriwe nibura ibiro 11 by'ibishingwe. Buri mwaka ibishingwe byose bihinduka toni miliyoni 14 z'ibishingwe. Uyu mujyi ukoresha miliyari 2,300,000 z'amadolari mu gutwara ibishingwe buri mwaka. Aya ngaya ntabwo bazigera bahagarika kuyatanga kubera ko igihe cyose uyu mujyi ndetse n'indi yose izaba ikirimo abantu izaba irimo n'ibishingwe. Kimwe mu bintu uyu mujyi ushimirwa ni ibirebana no gutunganya no gukwirakwiza amazi. Ni umujyi washoye miliyari nyinshi z'amadolari mu kubaka imiyoboro y'amazi. Bubatse ibikorwa remezo bibafasha gukura amazi mu majyaruguru y'umujyi bayamanura bayakwiza mu baturage. Bafite ubuhunikiro bwa rutura 3 bw'amazi. Bubatse uburyo bw'ikoranabuhanga buyakura muri ubwo buhunikiro akajya mu bigega, akava muri ibyo bigega anyura mu miyoboro minini yajyana mu ngo z'abaturage. Iyi miyoboro buri munsi inyuramo litiro miliyari 4,900,000 z'amazi. 97% by'aya mazi agera mu mujyi amanutse, agera mu baturage anyuze mu miyoboro yo munsi y'ubutaka yubaka mu buhanga bukomeye. N'abaromani bavumbuye ibyo kubaka imiyoboro y'amazi bashobora kwifuza ubu buryo bw'umujyi wa New York bwo gukwirakwiza amazi. Uyu ni umujyi ukoresha nibura miliyari 98 z'amadolari buri mwaka nk'ingengo y'imari. Gusa ntabwo igihe cyose uyu mujyi wagize amafaranga angana uko.
mu 1970 ibigo byinshi by'ubucuruzi byimuriye business zabyo mu zindi leta zirimo Connecticut ndetse na New Jersey bituranye na New York. Abaturage barenga miliyoni bakoreraga ibyo bigo bahise batakaza akazi. Leta nayo yabuze imisoro myinshi cyane. Byageze mu 1975 habura gato ngo uyu mujyi ugwe mu gihombo mu buryo bweruye cyane, ku buryo wari urimo kugorwa no kwishyura ibyo usanzwe wishyura. Ubuyobozi bw'umujyi wa New York bwari bufite umwenda wa miliyari 11 z'amadolari ugomba kwishyurwa ibigo by'imari bitandukanye. Byanabaye ngombwa ko uyu mujyi wirukana 16% by'abakozi bawo. Abenshi mu birukanywe bari abapolisi n'abakoraga isuku mu mujyi. Iyo abantu bakennye kenshi bishora mu byaha. Muri uwo mwaka w'1975 ibyaha bikomeye 581,247 byakozwe muri uyu mujyi. Umubare w'abantu bapfa bishwe n'abandi mu bugizi bwa nabi nawo wikubye inshuro zirenga ebyiri. Abantu 1,645 nibo bishwe muri uwo mujyi muri uwo mwaka. Umubare w'abafatwa ku ngufu nawo wariyongereye cyane, abantu 3,866. Ibyaha byo gutobora amazu byo byageze ku 177,732 muri uwo mwaka. Muri rusange ibyaha by'ubujura byikubye inshuro 10. Icuruzwa ry'ibiyobyabwenge n'ibyaha by'uburiganya byaratumbagiye mu mibare. Mu mujyi umwe buri mwaka hakorwaga ibyaha biruta umubare w'abanyarwanda. Mu gukemura ibi bibazo, ubutegetsi bwa New York bwasenye amashami yose y'igipolisi cya New York, New York Police Department, ahubwo bakigira igipolisi kimwe gikora ikintu kimwe aricyo cyo kurwanya ibyaha. Bahise banashyira amatara ku mihanda yose yari ifite ibibazo by'amatara. Politike zo kurwanya ibyaha zahise zifatwa zigomba kuba arizo zatumye bamwe mu bashoramari batangira kugaruka muri New York. Byarangiye New York yahoze ari umujyi uteye ubwoba kubera ibyaha biwukorerwamo uhindutse umwe mu mijyi itekanye ku isi. Niba uri umufana wa filime zirimo ibirebana no kwiba amafaranga muri banki, byanze bikunze ugomba kuba warabonye ishusho ya Federal Reserve Bank iri New York. Iyi niyo banki ihunitse zahabu nyinshi ku isi. Uyu ni umujyi udasinzira nk'uko bakunze kubivuga. Ufatwa nk'umurwa mukuru w'isi, aho buri kintu cyose kibera ku isi ushobora kukibona muri New York. Ubwoko bw'umuntu wese uri kuri iyi si ushobora kubona New York. Aha niho buri mwaka mu kwezi kwa cyenda abategetsi b'ibihugu byose by'isi bahurira bagiye kuganira ku hazaza n'ahashize h'iyi si. Ni naha dusoreje ikiganiro, tubashimira kuba mwakurikiye. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye. Imana ikomeye twahishwe muri ubu buzima niyo kumenya hazaza. Gusa iyo ushaka kuhaba heza ukora amahitamo meza. Nk'ubu mu myaka 30 ishize abantu bahisemo kujyana abana babo kwiga muri Ecole Le Petit Prince. Uyu munsi baranezerewe kubera ko abo bana nibo bavuyemo abadokteur batuvura, aba ingenieur n'abahanga mu ngeri nyinshi tubona hanze. Ishuri rifite icyiciro cy'incuke n'icy'amashuri abanza. Abana biga hano bavuga icyongereza n'igifaransa ku rwego rwo hejuru, kandi mu bizamini bya leta batsinda ku kigero cyo hejuru cyane. Ishuri rifite bisi zikura abana aho batuye zikanabacyura. Bafite icyumba cy'ikoranabuhanga kandi kirimo ibikoresho byose. Bafite isomero rigezweho kandi bafite icyumba cya mudasobwa na internet. Abana bafatira ifunguro rya mu gitondo na saa sita ku ishuri. Bakora ingendo shuri, baridagadura kandi bagatozwa indangagaciro zikwiye. Niyo mpamvu mu myaka 30 rimaze rishinzwe ishuri Le Petit Prince ryanyuzemo abantu uyu munsi bari mu bafite iki gihugu mumaro mu nzego zitandukanye. Iri shuri riherereye mu karere ka Kicukiro i Gikondo ku muhanda w'amabuye ujya ku Irebero. Kwandikisha abana byaratangiye. Hamagara 087-83-84-098 cyangwa 087-68-62-01. Ushobora no kwandika email kuri Ecole Le Petit Prince 1994@gmail.com. Nawe undi mutungo w'agaciro uzigira ubona muri ubu buzima urenze ubumenyi. Ngiki icyo Ecole Le Petit Prince yaziye.